Nzanira nk'umugore, ntaho byashoboka na rimwe na rimwe. Nzanira nk'umugore nayubatse, umva, nayubatse ariko. Ahangaha iwacu rero ntuzanye, ahangaha urabona do hakora ni mu maparafo meza, nubwo ari uruje ngo ni amategura, ariko nta kundi tuza Niyo meza. Mu nzira, ave mu nzira. Nzaniye iki? Ariko shabiri, ave mu nzira. Ariko sha byabo ugiye gutuma, ugiye kugira utuma nirirwa ku karubanda, njye nikoreye amabuye. Kubera iki? Kubera iki wansuzugura hari umuhungu wawe? Oya, kubera iki? None se ubanza y'umugore ni ikibazo? Ni Mu ikibazo? nzu yande? Mu nzu yande? Inzu wubatse? Ntabwo ninjira se? Iyi nzu nyubake wari uhari? Ntabwo ninjira. Oya, manza umbwire. Wijya hinjira. Ushehe? Mu nzu. Ajya. N'umugore amusubiza yose. Musubize iyo uvuye, genda ukodeshe. Ntabwo ninjira. Genda ukodeshe. Ntabwo Byabaye ninjira. hese? Ajya. Ndakwereka. Nanjye kubishobora ko bishoboyera. Fasha. Okay, wagiye ashiriye mbere, ariko ibikorwa by'iki gihe byo byabaye. Wa, ntabwo mva mu nzira. Ubwo ubu tugiye guhangana, njye ntabwo Wa, ntabwo mva mu nzira. na rimwe. Wa, ntabwo mva mu Mu nzu nzira. yanjye, mu nzu yanjye. Ba ba ba, ntabwo mva mu nzira ba. Umva nawe, umva, uyu mukobwa ntarinjiye hano mu iyi nzu. Niba warayubatse ubivuge, njye niba warayubatse ubivuge. Ariko pa, ariko igenda tuze tuze, igenda tuze tuze pa, ariko nakuze pa. Ntabwo mu nzira pa. Kitarira si cyo urakizi, mve mu nzu ya nkandi nkandi. Meza ariko tijyanye. Mujye gukodesha inzu yanjye, ntawe umva. Ntabwo mu nzu. Uyu mukobwa akarinjiramo, urukumva iyi nzu yanjye niba mwarayinyubakiye mubivuge, ahubwo mushobora kuza nkabirukanana nawe. Wowe ahubwo warayimwubakiye iyi nzu, warayimwubakiye. Nje kwenda iki? Iyi nzu warayimwubakiye pa? Ese uri umuhungu we? Ni umuhungu Papa we. ujyama mu nzu. Ndetse ni ngombwa kuza hano. Ese aje iwawe? Byabwiye yuko wazanye. Aje iwabo, aje iwabo. Wowe none wowe uri iwanyu? Ni chéri we ariko. Mbese ibyo nje nzi iyo mwakundaniye mujye gukodesha. Pa, ntabwo mu nzu pa, ntabwo mu nzu. Nuza nta mukobwa uzanye urinjira mu iyi nzu, ariko nuza uri kumwe n'aga makungu, njye ntabwo uranyinjira mu iyi nzu, niko nkubwiye. Pa, ntabwo mu nzu. Oya, njye niko nkubwiye, njye ntabwo ndava mu nzira. Pa, ntabwo mu nzu. Gute? Pa, ntabwo mu nzu. Gute? Pa, ntabwo mu Wasuzugura. nzu. Wimbwa urambara ikote abandi Ngwete babuze nariguze ikibamba. ganje sha. Kambara amakoma, kambara Ngwete imbaga. nariguze ganje. Kambara Muri imbaga. mwese hari Icara we. Icara hasi, icara hasi, icara hasi. Icara hasi. Ninde guhaye udukote? Urambara ikote abandi babuze icyo gutera, abandi babuze icyo bambara muri kuramba. Mureke nigendere. Ndanje kabwera bwera. Siba. Udusigira ikoti. Kubyara ibyo bintu zana inoti, zana umufungo hano. Ceceka. Aho ukina nabo ntabwo uhari. Twabyemera. Twumvikane iki? Zana umufungo hano. Amafaranga. Zana umufungo hano. Zana umufungo hano. Zana umufungo hano. Zana umufungo hano. Zana umufungo Ahubwo hano. niyo waba uyafite nayo wagira. Gahabwa induru, gahabwa amacumu. Zana umufungo hano. Wimbwa w'uburuwa. Wireme. Urunuka uruduhira kumva ko mabito. Munde kure nigendere mwanze. Bakurakura se karakurwa n'amazina. Iryo koti vuba. Nasi mwarariguriye mwabwa. Oya, fungura vuba. Fungura. Fungura vuba. Ngwete ganje mwarariguriye. Ariko sha. Vamo. Kura amaboko. Mwarariguriye. Vana mugabo. Ubwa butugu bumeze nk'ubukondo bw'uburiri. Vamo. Vamo. Muvamo twigende. Mwarariguriye. Vana y'imbwa, reka tugusigire isomo. Ntuzongera kwambara ikote abagabo bazi uko kwambara. Wowe kambara amakoma, wowe kandagira. Udakina tutagushaka we. Ubyize pa, cyangwa ubyize ninja muri iyi nzu, nja wambona, nja wambona nizagiye Imana. Uza kuyikoramo iki? Aya. Njye kajya nkubwire, njye kajya nkubwire. Ejya menya. Njye nkubwire. Oya, njye nakumena, njye na Ejya. njye umugore mu nzu Ejya. nakwereka. Ucanjagure, ejya ucanjagure. Gute, gute, gute wasuzugura umwana nibyariye ejo bundi? Ntabwo wasuzugura wowe. Njye nkubwire, njye nkubwire. Kibyire, kibyire. Uje kwandika ubundi, uje kwandika hano hantu. Rero. Ibi byose nari ukubiza tuje kurana iki ni Hano hari inzu wahubatse. Reba ibintu mwumira. Apfa n'umwana ni ububwa bafite ububwa bugeze aho. Njye nta n'umubwa Umwana wa sheri wanjye wagiye ngo ni sheri we. Oya, utaze mu nzu. Njyewe rero njyewe mumeze nabi ubwa ataze mu nzu yanjye atangiye kunuka ngo ndi umubwa. Nk'iki kigihe pa. Sibyo nakubwiye wacana. Ntanyumvira ubuzima rugiye. Ntabwo nazi ko akabanje kino gihugu. Ukumva ukuntu bantu hejuru yawe ngo ni ngo turahe ngo Dusubiraho amagambo n'umuntu urimbwe n'izagiye Imana. Byapfa mvuga mubyeyi. Wowe na mugore cyangwa muzanye kumugira umugore. Nuteka kumugira umugore turabana na hano. Njye turabana na hano. Cyangwa umuntu uri kunuka ucece ntayabona. Cyangwa mubyeyi. Kwa ntawe ugirayo. Ntawe ugira pa. Wanyica. Oya niga. Ntawe ugira pa. Oya.